Undi munsi, andi mahirwe. Nanone kandi kuri wowe ushobora kwibonera 80 miliyoni, nkuzaniye indi nzu kadasitiri, igipangu cyiza cyane kiri ku muhanda wa kaburimbo. Ubu ngubu kaburimbo ntirageramo, harabura igihe gito, amezi nk'2 cyangwa 3, kaburimbo ikaba yagezemo. Iki gipangu giherereye i Masizi ku muhanda neza, gikora ku muhanda nk'uko uri kubibona. Ni kadasiteri nini cyane iri mu rupangu rwiza cyane rwujuje ibisabwa byose, kubera ko iyi kadasiteri ni two in one, ni kadasiteri nini two in one. Ni ukuvuga yuko ni za kadasiteri zishobora kubamo imiryango ibiri, buri gice kikaba gifite ibyumba bitatu na salo, salle à manger, douche ebyiri na toilette ebyiri, ndetse n'igikoni cyiza. Ni ukuvuga ko iyi nzu cyangwa se iyi kadasiteri yose uko uyibona ifite ibyumba bitandatu, salo ebyiri, salle à manger ebyiri, ibikoni bibiri, douche enye na toilette enye. Ni kadasiteri iri ahantu heza ku buryo imodoka iva mu muhanda principal ihita yinjira mu rupangu nk'uko uri kubibona. Tugiye imbere, inzu ifite portail nziza cyane kuri 80 miliyoni zitarimo ibiganiro. 80 miliyoni zitarimo ibiganiro, urabasha kwegukana iyi kadasiteri. Icyangombwa cyayo kirahari, kirihariye, iri mu buso bunini, kubera ko iyi kadasiteri iteretse mu buso bwa metero kare 370. Ifite portail ebyiri: hari iyi portail nini, haruguru hakaba akandi gaportail kajya mu gikari, kubera yuko iyi kadasiteri mu gikari ifite annexe ndetse douche na toilette byo hanze kuri buri gice kigize iyi nyubako. Aka gaportail ko haraguru k'icyatsi kinjira mu gikari, ku buryo abakozi cyangwa se abantu bataba muri kadasiteri nini batanyura kuri portail nini, bo bashobora kunyura kuri aka gaportail bajya mu gikari. Niba wumva wagura iyi kadasiteri, nyandikira kuri iyo nimero ureba muri screen yawe kuri WhatsApp, cyangwa se unampamagare kuri iyo nimero. Niba kandi uri umukomisiyoneri, nabwo bikore uko nguko, ibintu birusheho kugenda neza cyane. Reka noneho tugerageze kwinjira imbere, tugaragaze uko hameze. Parking urayibona, ishobora kwakira imodoka enye ziparitse neza. Amarembo ni ayo ngayo, ariko nanone iyi kadasiteri ikaba ari nini ku buryo bushoboka. Nakubwira ko hasi ari amakaro gusa hose, ndetse hejuru ni languette. Ngiyi parking aho ishobora kwakira imodoka enye ziparitse neza. Mu buryo bwo kwinjiza amafaranga cyangwa se mu buryo bw'ubukode, iki gipangu cyinjiza amafaranga atari munsi y'800,000, kubera ko buri gice gikodeshwa 400,000. Urumva ko iyi ni choix nziza waba ukoze nimba ukeneye kadasiteri waturamo ikanakwinjiriza amafaranga. Ushobora kuba mu gice kimwe cyinjiza 400, ikindi nawe ukakibamo, cyangwa se ugahitamo hose ukahakodesha, igice kimwe 400 n'ikindi 400. Nyandikira kuri iyo nimero ureba muri screen, tuze dusure iyi nzu, duhabwe uburenganzira bwo kugera ahantu henshi hashoboka, dutembere iyi nzu. Nkwibutse ko iyi nzu iherereye ahagana mu Izindiro, hafi ya sitasiyo Hashi. Uvuye mu Izindiro kuhagera, uramutse ufite ikinyabiziga, ni iminota hagati y'3 n'5, mu gihe ku maguru wahagera ukoresheje iminota hagati y'5 n'10. Nanone kandi nongere nkwibutse yuko iyi nzu iri ku muhanda principal, uyu nguyu ugiye gushyirwamo kaburimbo, ndetse yanatangiriye ahitwa Ibumbogo ahagana hejuru aho perezida ajya kwiyamamariza. Ni kaburimbo izakomeza ikanyura mu Izindiro, ikagera mu Izindiro, ikanyura mu Birembo, ikagera i Gasanze. Iyo nayo akaba ari impamvu nziza yatuma wihutira kuza gusura ndetse ukigurira iyi nzu, kubera ko azaba ari kuri kaburimbo neza, izaba ikora kuri kaburimbo kandi hafite view nziza, kuko iyo uhari uba witegeye Kimironko no kwa Nayinzira. Urabona ko view y'aha hantu, y'uru rupangu, ari nziza cyane. Ni uku nguku tuba tureba hakurya Kimironko. Yes, mbibutsa yuko nawe niba ufite umutungo utimukanwa, inzu cyangwa ikibanza, ukaba ushaka ko tubihuza n'abakiriya, nyandikira kuri iyo nimero ureba muri screen yawe cyangwa se unampamagare. Ngewe nitwa Menta Werarse, commissionnaire principal. Bye, ciao.